Ndafite mu bunyamugi yagiye gusabira umusore mu butansinda bwa Kigoma maze bamuha umwanya ngo avuge ikimugenza n'abati sasa nk'uko mubibona twabinjiriye uyu mutipe wacu yarabye umubebe wanyu yifuza ko mwiyongoza none twagira ngo umudusige natwe tubasige ku nkwano abari aho bakubitwa n'inkuba barumiwe mu gihe bakibaza ibyo ari byo arongera ati sasa rero ndabona n'ijoro ryatiyemo kandi nizere ko namwe mwibuka tu ngaho muzi ibyo ukeneye vuba twicomokere cyangwa mudukuzeho nubwo muraba muturaburije tu ubwo nawe azahitamo kujya amurya kwa Jewe.